Ko nkabo reka nsohoke, noneho duhurire ku muhanda wisugire. Ndaba nkureba, urambona, nambaye ikanzu y'umukara n'umweru. Nongeye kubaha ikaze, bakunzi b'inzira y'umusaraba ndetse bakunzi bacu mudahema kudukurikira. Ngira ngo murabona ukuntu Cyusa atinyutse akaba yashimuta Fabiola. Ese biraza gucura iki? Ese ubundi uriya muntu Fabiola yari ari kwitaba we ninde, ku buryo bamuhamagaye Fabiola agasohoka bigahurirana n'uko Cyusa yaje kumushimuta? Si uwo muntu yarafatanyije na Cyusa, cyangwa ni Cyusa ubwe wamwihamagariye? Noneho filime yacu igiye kuba yaryoha kubera yuko hajemo gushimuta kwinshi. Ngira ngo mwabonye yuko bwa mbere bashimuse Iribagiza, ariko ubu ngubu nibo bagezweho, hatangiye gushimutwa Fabiola. Ese mwakibaza muti Cyusa kugira ngo atinyuke kuba yashimuta Fabiola yabitewe n'iki? Ese yaba amenye ukuri yuko abagize sheri we kuriya cyangwa se abamukubise ari Rugema, ariko bikaba byaratewe n'uko nyina Ntambara na Fabiola bamushimuse? Muri make ni umuryango wose. Ubundi mwakibaza muti Cyusa we agiye gukora iki kashimuse Fabiola? Araza kumukorera iki? Aramuza kumukuramo amakuru se cyangwa? Ku ruhande rwanjye nk'umufana w'iyi filime, nishimiye yuko Fabiola ashimuswe, kubera yuko imigambi yabo mibisha bashobora kumukuramo amakuru, imigambi yabo mibisha bakayimenya. Niba nawe wishimiye yuko iri shitani rito rishimuswe, jya muri comment ubitubwire, ndetse wibuke no gukanda subscribe niba utarayikanda. Mubona yuko Cyusa yatangiye kwikorera wenyine kugira ngo abashe kuba yarengera umwana w'umukobwa witwa Iribagiza. Kubera urukundo amukunda ntabwo yatuma ababara kandi ahari, niyo mpamvu yabashije kuba yashimuta Fabiola kugira ngo agire amakuru ajya kumubaza cyangwa se amutere ubwoba, noneho amenye amakuru yabo bose, amenye imigambi mibisha yabo bari gupanga. Wowe tugeranye kuri uyu munota ukaba utarakanda subscribe, ikande iryo jambo riri hasi ryanditseho subscribe, rikande, noneho ufungure inzogera, noneho ushyireho na like na comment, nazo ziba zikenewe. Tugaruke ariko ku rundi ruhande, nyina Ntambara yashyushye mu mutwe kubera yuko abona abantu bose bari kumwiyomoraho, yaba umukobwa we Isimbi aravuga ati njyewe ngiye kwivira hano kubera amahano muri gukorera hano, ati mwanze guhinduka muri abagome. Ariko nanone no ku rundi ruhande kari agashitani gatoya ngo ni Fabiola, nako kari kasinye kavuga yuko kagiye kwigendera, kari gafite ubwoba. Ngira ngo murabizi yuko iyo gafite igishyika hari ikintu kibi kiba, rero icyo kintu kibi cyakabayeho kubera yuko bagashimuse. Nyantambara we yari ari kwitotomba, ari kuvuga ati ese muntaye he ko muri kunsiga, yaba umukobwa wanjye Isimbi ndetse nawe Fabiola, kandi urabizi yuko twari dufatanyije, none unsigiye kiriya kigoryi ngo ni Rugema. Rugema utazi gutekereza, Rugema ukora ibintu ahubutse. Reba nk'ibintu yari akoze ejo bundi, iyo tutamukiza uriya mukobwa yari amwishe. Muri make muri uriya muryango wa Rugema naho hajemo ibintu by'imyiryane, hajemo ibintu by'imyaku, imipango yabo yose yapfuye ndetse bashyushye mu mutwe. None reba na Fabiola akageni kabo gato cyangwa se umunyamipango wabo baramushimuse. Ese ibi bintu murabona biraza gucura iki? Jya muri comment utubwire. Ariko nawe muvandimwe, making sure ko wakoze subscribe kugira ngo ubutaha ikiganiro kitazagucika. Ni kuri Dego Media, ndetse ujye no muri comment ugire ikintu tubwira. Ese ibintu dukora birabafasha cyangwa se ntago bibafasha? Ubu ni ubusesenguzi bwa filime mukunda muri benshi cyane, Inzira y'Umusaraba. Ese ko mubona yuko Cyusa yapanze ibye akaba yabikoze, yashimuse Fabiola, ese Rurangirwa we ibyo yari ari gupanga we arabikora gute? Arakora iki se? Ahangaha niho filime yacu igiye kuba yaryohera, kubera yuko buri wese yapanze gukora ibintu bye ndetse baratandukanye. Cyusa we aje nk'umujura ashimuta Fabiola, ese Rurangirwa we araza nk'umupolisi wenda afunge uriya muryango wose? Ni iki kiraba? Ko tubizi ko nawe adatuje, ari gukusanya ibimenyetso, ndetse ngira ngo mubizi yuko banamuhamagaye bakanamubwira ko bazi aho nyina ari, ahubwo azaza bakajyana nta muntu abwiye. Ese ibi bintu biraza gucura iki? Ese ubundi ninde wamuhamagaye? Nabyo turaza kubimenya mu gace gakurikiraho. Ahubwo se badi, hanyuma se badi, uyu mwana w'umukobwa ngo ni Iribagiza, ko bamushutse ngo navuga akagira icyo atobora yuko Rugema yamukubise ari nabo bamushimuse ngo ntazabona nyina. Ubundi bwo ko yabiretse Rugema azamwereka nyina. Ese tubwire muri komenti, wowe uri Iribagiza wabigenza ute? Urabizi neza ko Rugema ari umuntu mubi ndetse ntago ashaka kukwereka nyoko, ariko yakubwiye ati nuvuga nyoko ndaza kumwica. Ese wowe wabigenza ute? Waceceka cyangwa se wabivuga bigacaho byagaciye? Yenda umwiyanduza cumu nabivuga. Ese wowe wabigenza ute? Tubwire muri komenti. Uyu mwana w'umukobwa nawe arakomerewe, murabona ukuntu bamugize, ariko nanone bamuteye ubwoba, ntago yavuga icyamubayeho kubera yuko akivuze akeka yuko mama we yahita yicwa, kandi kubera ubwira afite bwo kubona mama we nta kindi kintu yakora, bamaze kumubwira yuko harimo mama we. Ariko nanone ngo yishira umurozi akakumara ku rubyaro, ngira ngo murabizi. Uyu Rugema nubwo uyu mwana w'umukobwa yamuhishiriye bizamenyekana, ikibazo ni uko byamenyekana byararengeranye, Rugema yaramaze gukora icyo akora. Ariko badi mwibuke gukora subscribe ndetse munalikinge, ndetse mujye no muri comment section mugire icyo mutubwira. Ese ibi bintu tubakorera ni byiza, murabikunda cyangwa se ntago mubikunda? Ubu ni ubusesenguzi bw'iyi filime yacu Inzira y'Umusaraba. Tigo Media ni akagaruka, turabakunda cyane. Mukore subscribe mufungure inzogera kugira ngo muzajye mubona izindi video nyinshi cyangwa se ubusesenguzi bwinshi bubageraho 5 kuri 5.